turi kumwe n'umubyeyi Rucagu Boniface. Rucagu, twishimiye kuba watwakiriye. Urakoze Mushakamba. Nanjye kandi ndakuramukije hamwe n'abatwumva bose n'abatureba. Mwese mugira amahoro, ubworoherane, ubumwe n'ubwiyunge n'amashyaka. Yego. Ingengabitekerezo ya jenoside tuyirangane n'imizi yayo yose, tuyitwike, ishye, ikongoke, ubuziraherezo amasomoka. Byiza cyane. Iyi ni siroga yakunzwe n'abantu benshi nta n'utayizi. Umubyeyi, hari ikintu bigiye kuba ngombwa ko duheraho nk'uko bikoze amashyi ngo kacikaci. Iyo bivuze mu rubyiruko, umuntu ahita abyumva ati uwo ni wa muntu ushaka guhakwa kuri leta mu rubyiruko. Kandi mu by'ukuri ibyo uvuga ni ibintu byumvikana kandi bifite icyerekezo. Tubwire icyo urubyiruko rugira ipfunwe rwo gukoma mu mashyi ndetse no kuvuga ayo magambo. Urakoze. Mbere na mbere, aya mashyi, yego, kugira ngo twigire hirya gatoya mu gutekereza amashyi, nabikuye ku Bashinwa. Yego. Burya Abashinwa, iyo Umushinwa ari umwe mu mbaga itari Abashinwa, ariko agafata disikuru, ijambo mu ruhame, akarisoma, yarangije gusoma ya disikuru, rya jambo, urwandiko araruzinga akarukubita mu mufuka, yarangiza akiha amashyi. Bivuga iki? Bivuga ngo iri jambo ndivuze mu mbaga y'abantu, ndivuze ndi Umushinwa. Yego. Hariho abazaryemera n'abatazaryemera, ariko baryemera bataryemera, njyewe urivuze nk'Umushinwa ndemera ko iri jambo mvuze rizubaka Ubushinwa, rikabuteza imbere hamwe n'Abashinwa. Ndabyemera. Ngomba rero kwishima nkiha amashyi kuko mvuze ikintu kizateza Ubushinwa imbere. Bakira bose. Akaba nabiteye afite ishema ibyo avuze. Wowe wabibyemera Mushakamba. Yego. Chanel yabyemera cyangwa akabyanga, ariko niba ukubivuga aravuga ati uko bigenda kose ngewe bibabwiye ndabyemera. Buriya rero noneho tugaruke kuri aya mashyi mvuga iyo maze gutangaza amahame, yego, ya leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda. Ni ayahise ari amahoro, buriya bumwe, buriya bwiyunge, ni amahame ya leta. Yego. Kurwanya ingengabitekerezo no kwirandura n'imizi yayo yose, ni amahame ya leta. Yego. Njye mba ndavuga amahame ya leta, saa yanjye nihimbiye, nta bushobozi nari kugira bwo gutekereza ayo magambo. Ariko iyo ugiye mu itegeko nshinga, ayo magambo yose uzayasangamo. Ubwo rero nanjye iyo mvuze ayo mahame niha amashyi, kandi n'abandi uzavuga wese iryo jambo, wenda duhere nko ku baturage b'intara y'Amajyaruguru cyangwa se yari Ruhengeri kera, buriya nabo bari bazi neza ko ayo mashyi bayiha. Yego. Bo bavuze ubumwe,
ubwiyunge ubworoherane bizabageza ku mahoro. Ubwo tuvuze amagambo azaduhesha amahoro akubaka ubumwe bwacu, reka twihamaze rwose. bavuga kurandura ingengabitekerezo ya jenoside, bazi jenoside aho yatugeze. Yego. Ubwo tuvuze aya magambo twiyemeje neza kurandura imvuna muheto yatumye tumarana muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Yego. Ubwo tuyavuze turubatse n'abana batwumva niko bazabivuga, reka twihamaze rwose. ibyo ni ibisobanuro ku ngingo ya mbere. Noneho ku ngingo ya kabiri, urubyiruko ruvuga ngo ubwo Rucago bashaka guhakwa kuri leta. Yego. Ndabyemeye rwose. Yego. Ese ntatswe kuri leta? Yego. Undi ntahakwa kuri leta. Ariko se koko nindi ntatswe kuri leta, udatswe bwami wajya guhakwa numva rero. Yego. Urwo rubyiruko rumenye ko leta uyikunda, yego, ukayubaha. Kuyihakwa rero muri iki gihe ni ukuyikorera neza. Inshingano iguhaye ukazirangiza neza, inshingano iguhaye ukazibyaza umusaruro uzagirira u Rwanda n'abanyarwanda akamaro. Uko niko guhakwa neza, niko guhakwa kuri leta neza. Kugira ngo ubishobore rero ubanza kwemera amahame yayo. Nibyo rero nkora. Urubyiruko rero niwe ntabwo narurenganya, rukeneye kumenya ibintu, rukeneye kubwirwa, rukeneye gusobanurirwa. Hari nubwo babivuga nta mutima mubi bafite, hari nubwo bavuga bakeka yuko hari guhakwa byaba ari inenge. Nta nenge irimo, ahubwo kutamenya guhakwa ni inenge. Yego. Guhakwa ni ikinyarwanda gikomeye, ariko ugishyize muri ikinyarwanda cyose cy'iki gihe, guhakwa ni ugukora neza imirimo n'inshingano igihugu cyaguhaye cyangwa shobuja. Ko ushobora gukorera leta, ushobora no gukorera abikorera. Abo bose ni ba boss bawe, baguhatse, bagukoresha. Nawe rero kubahakwaho neza ni ukubakorera neza ibyabo, bakabona umusaruro bifuza. Byiza cyane. Arakoze cyane. Njyewe ndanyuzwe, ndahamya ntashidikanya ko n'abandi bari bugende banyurwa. Ariko reka twite twongera tuganire kuri iki kintu, cyangwa unasubiza n'abandi turi kumwe. Abantu baravuga bati ubumwe, leta y'ubumwe na kera yari iriho, kuko Habyarimana n'abo bayoboranaga nabo bari bafite ubumwe. Ese ubumwe bwa leta ya Habyarimana butandukaniye n'ubumwe bw'umuryango w'abanyarwanda FPR? Iki kibazo ni cyiza cyane, abantu bashobora kubyitiranya. Mu gihe cya Perezida Kayibanda yagize ubumwe bw'abahutu. Yego. Ubumwe bw'abahutu bivuga ngo abitwaga abatutsi, abitwaga abatwa ntibabonetse muri ubwo bumwe. Yego. Bashyizwe ku ruhande. Habyarimana amusimbuye nawe yakomeje ubumwe bw'abahutu. Yego. Nyuma mu marembera yabwo buba ubumwe
bw'abakiga. yego, urumva rero ko bwari buhereje abo twitaga abatutsi, abatwa, noneho bunaheje uturere tumwe na tumwe. ariko tunagarutse gato no kuri Kayibanda nawe, yego, yigeze kugira ubumwe bw'abahutu, ariko noneho marembera ye agira ubumwe bw'abanyenduga. ayo makosa rero abo baperezida bombi bakoze, yego, niyo yanatumye abanyarwanda bari barahejwe, batari bari muri ubwo bumwe, yego, bari inyuma ya bwa bumwe, ndetse abenshi bakaba barameneshejwe bakaba mu mahanga. yego, aho niho bakuye igitekerezo cyo kurambirwa guhora bumva bavuga ubumwe batari, basaba leta ya perezida Habyarimana ngo ikingure amarembo batahe, binjire mu gihugu cyabo. Ntagiye kure cyane, ko gukingura amarembo niko kwananiye perezida Habyarimana. ntabwo baje gukingura amarembo ngo abanyarwanda nabo baze, noneho nibavuga ubumwe bari muri icyo gihugu bose bitwe ubumwe bw'abanyarwanda. Ibyo perezida Habyarimana ntabwo yabishoboye. ni nacyo cyateye abayanze gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu, ngo noneho hubakwe ubumwe bw'abanyarwanda, he kubakwa ubumwe bw'abahutu cyangwa bw'abakiga cyangwa bw'abanyenduga, ahubwo ari ubumwe bw'abanyarwanda bose. rero itandukaniro ry'ubumwe bwo mu gihe cya perezida Kayibanda na perezida Habyarimana, aho butandukaniye n'ubumwe bwazanywe n'umuryango FPR Inkotanyi, nuko FPR Inkotanyi yavuze iti twebwe tuje turashaka ko mu Rwanda twakongera kubaka ubumwe bw'abanyarwanda twese, ubumwe bw'abanyarwanda. mu gihe rero cya perezida Kayibanda na Habyarimana, mu gihe byitwaga ubumwe bw'abahutu, FPR Inkotanyi yo yazanye ubumwe bw'abanyarwanda twese, ari nabwo butanga amahoro. n'uyu munsi buduhaye amahoro. reka byose ni ukuganira. kuganira hagenda hazamo ibitekerezo bivuye ku ruhande. Misengera igitekerezo kirimo ikibazo. Bavuga ko Habyarimana yigeze avuga ati banyarwanda banyarwandakazi namwe banyacyangugu. ubwo se ko hari ukugaragaza ko abatari mu bumwe batari abanyarwanda nabo mu kindi gihugu wenda twakwita Cyangugu? umva rero, mu by'ukuri ntabwo njye mu mutima wanjye ntabwo njya mvuga ibintu ntazasubiramo. umbabarire, sinibuka ari perezida Habyarimana, ari perezida Kayibanda, ntabwo nibuka neza iryo jambo igihe barivugiye. wenda wampakanya nazajya gushakisha mu madisikuru y'aba baperezida bombi kugira ngo ndebaho yaba byaravugiwe, kandi ntabwo nzibagirwa. hanyuma twongere duhure mbikubwire, ariko ubu ndanga kuvuga ibintu nyuma abantu bavuga gusa, nabonye aho byanditse. ni nabyo byiza byo kuganira n'abantu b'inararibonye, kuko dushobora no kubimenyera tukumva ko byabayeho ariko nta hantu byabaye. mfite impungenge, ndanga ko nazavuga ikintu nabanje kureba aho cyanditse. reka twikomereze ku kiganiro cyacu kari akanyuzemo, kugira tugere ku nsanganyamatsiko yacu turi buganireho cyane n'ubundi y'ubumwe bw'abanyarwanda. watangiye, reka duhere kuri amwe mu mateka yawe.
watangiye winjiye mu buyobozi bwa mbere ryari, wabaye icyo gihe wari umuyobozi wahagana hehe? ngiye kukubwira icyo nigeze mbwira abandi. Yego, murakoze cyane. ubu natangiye ubuyobozi mbere ya 59. Mbere ya 59 guhera muri 57 ari umuyobozi. bivuga iki? Yego, nari muto ariko si ibyo kwiyemera, ariko nahoraga ndi uwa mbere mu ishuri. yego. noneho mwarimu yasiba agatuma ku banyeshuri bose ngo uyu munsi ntabwo ndaboneka, ngo ariko Rucagu aze kubigisha. Yego, ubwo si ubuyobozi. ubuyobozi ahubwo bukomeye. icya kabiri, mwarimu yari yarangize chef de classe, akaba ari njye ugenzura abakubagana, abadakurikira amasomo, nkabagarura mu nzira. Yego. rero ikindi ni njye wakoreraga mwarimu icyo bitaga journal de classe, ategura ibyigisho byose namutegurira nkabyandika neza. ni njye wahamagaraga ibyo bitaga cahier de page, ahamagara abanyeshuri nkamenya baje n'abatashye. cyanyuma kubera ko nigishaga abandi banyeshuri, kandi abanyeshuri ntabwo bigeraga batera amahane, kuko bari bazi ko ndi bubigishe nk'uko mwarimu abigisha neza rwose, nkabiriranwa kuva mu gitondo kugeza dutashye. yego. icyanyuma rero kubera amanota nagiraga, sushefu w'iwacu aza kubwira mwarimu n'ababyeyi banjye ngo bajye bandeka njye kumwigisha, umwigisha igifaransa. Yego. abarimu n'ababyeyi barabinyemerera. noneho nkaba mfite iminsi njya kwa sushefu nkamwigisha, narangiza kumwigisha nawe akanyigisha, akantoza umuco, akantoza indangagaciro. ati ubwenge ufite sinshaka ko wazavamo ikirumbo, ujye umenya kubaha no gushyigikira no guharanira ubumwe bw'abanyarwanda. urabyumva? Yego. icyanyuma noneho nicyo cyanyuma. ubu nibwo noneho muri 59 nagiye mu nama ya mbere ya runaje, ishyaka rya runaje. rero uwo musushefu yarambwiraga ati ubu mu gihugu ibintu byarahindutse, hatarimo abantu barimo gushaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda, bakazana ubumwe bw'abahutu. Yego. ibyari binakubwira ati none njyewe ndi mu ishyaka ryubaka ubumwe bw'abanyarwanda, ubumwe bwa bene kanyarwanda. niho natangiye kumvira akanyarwanda, ubumwe bwa bene kanyarwanda. ati iryo ishyaka ryacu ryitwa runaje. ati none bazakora inama, tuzakorera inama mu Gasiza hariya mu karere ka Rulindo. hano ugiye kugera kwa Nyirangarama. uzaze tujyane
wiyumvira ukuntu dusobanura ubumwe bw'abanyarwanda. Ashyira mu modoka antwara hamwe n'abasushefu bagenzi be bari baje ngo abajyane, turagenda tugera i Rulindo. Tugeze i Rulindo rero dusanga ibintu byahindutse. Inama twari tugiyemo ya runari bayivanyeho, noneho umukomiseri umuzungu aravuga ati inama ya runari yari iteganijwe hano yavuyeho, ati harajyaho inama ya parlement. Noneho ubwo twebwe twari tugiye mu nama ya runari batuvuza badutera amabuye. Atera amabuye muri 1969 badukwiza imishwaro turirukana. Ariko ngiye kuko nari umwana nageze hagati nisha mu bandi numva iyo nama ndayumva. Nibwo bwari ubwa mbere numva bavuga ati guhera ubu ngubu abatutsi ni babi ntimuzongere kubumva. Abatutsi ni indyarya bari mu byahagurutse kugira ngo ibarinde ibintu. Ubwo none n'iyo nama irangiye ndagenda nshakisha ab'iwacu aho bari bagiye, nabo bantegereje kure bagira ngo bambone. Urumva ko inama ya mbere njya mu mashyaka bwa mbere nagiye muri 1999, n'icyo gihe nari umunyapolitiki. Ubwo rero urambaye uti wagiye mu buhe buyobozi? None se ubuyobozi bwigisha ukagenzura abakubagana n'abitonda, uhagararira abandi, ukajya kwa surushefu ukagira ijambo, ubuyobozi uzi gutari ubwo n'ububi. Kandi rero kuva muri 1957 kugera muri 1959 nari umuyobozi. Iyo no kurangiza amashuri yisumbuye ibyumba nari muri 1966 nari nkomeye cyane. Nitwaga uwo bitaga doyen w'ikigo cyose. Imbaga y'abanyeshuri yose ikajya imbere yanjye nkayiha amabwiriza. Doyen wa kiragiye yarakomeye cyane. Hagati y'abanyeshuri n'ubuyobozi. Hanyuma rero wenda tutarakomeza, abumvisha dukoresha sous-chef, ari urubyiruko rudukurikiye ashobora kumva sous-chef akagira ngo ni sous-chef w'ishuri. Mu by'ukuri ntabwo ari sous-chef w'ishuri, ahubwo habagaho icyo twakwita uyu munsi nk'akarere. Igihugu habagaho igihugu kiyobowe n'umwami, hakabaho icyitwa nk'icyo twakwita nk'intara yabaga ari territoire, ikaba ifite umutwaro uyiyoboye. Hakabaho na sous-territoire niyo twafata nk'akarere cyangwa district, niyo yayoborwaga na sous-chef. Wenda nkunganira gato. Yego. U Rwanda rwategekwaga n'umwami, ariko umwami burya yazaga habanje resident. Kiragiye resident yafite ijambo risa n'irirenze ry'umwami. Noneho hakaba amateritwari. Yego. Ariyo yaje kuba amaperefegitura. Amateritwari rero iyo akayoborwa n'abazungu. Bitwaga ba administrateur. Ababungirije bakitwa ba administrateur assistant. Bakabamo n'abakomiseri. Yego. Bayobora babaga bugufi y'abo batware. Noneho
munsi ya za teritwari habaga icyo bitaga shefuri. yego. Noneho shefuri y'icyo gihe niyo bitaga intara. Kera uzasoma ahantu intara ya Nduga, intara ya Marangara, intara y'Ubuganza. yego, Buganza, Ubushiru, Bugoyi. ubwo rero nibyo mu gifaransa byari shefuri. munsi ya shefuri rero niho habaga shefuri. urebye shefuri cyangwa intara niyo twavuga ko yanganaga n'akarere. yego. umuntu agereranije. noneho shefuri rero urebye yanganaga nk'umurenge cyangwa iri hejuru y'umurenge? oya, iri munsi y'umurenge. wenda ishobora kuba yaranganaga n'utugari tubiri. iyo gatwarwa na sushefu ariyo bitaga umutwaro w'umusozi. ubwo rero uwo mwigishaga niwe watwaraga uwo musozi wacu ugizwe twavuga n'utugari tubiri cyangwa dutatu. icyo gihe harabayeho ya gahunda yo gufata abashefu n'abasushefu biza akaba ari bo basimbuza bari ababyeyi babo cyangwa abandi. mbere habanje urumva, mbere habanje abashefu mbere na mbere habanje abashefu batize bari amashuri bakabatwara kuko amashuri atari yakaje. uko rero abana bashyize abashefu bashyize abana babo mu mashuri. abana bazarangiza amashuri rero bakaza basimbura basi kugeza muri 59. yego. reka dukomeze noneho n'ikiganiro. ubwo nyuma y'ubwo buyobozi wabayemo wiga, watangiye wiga ndetse unigisha unahagarariye abandi, wakomereje none mu nzego zihe? nakomereje mbere na mbere nabanje kuba umurezi kuko aribyo nigiye. mu muyobozi w'uburezi narigishije, nyuma ngirwa umuyobozi w'amashuri mu makomine abiri. wigishije ku kihe kigo? nigishije ku kigo cy'iwacu cyitwa Kigeyo. na n'ubu kirahari. noneho nigishije imyaka 2, mu mwaka wa 3 ngirwa umuyobozi w'amashuri mu makomine abiri. yego. nibo twitaga arrondissement? oya, arrondissement yabaga ayobora amashuri muri prefecture yose. nabo inspecteur de secteur, inspecteur bitaga w'akarere icyo gihe. akarere yego, akarere k'amashuri katari akarere k'ubuyobozi. niko nayoboye. muri 68 ntorerwa kuba umujyanama wa komine. noneho muri 70 bamvana muri minisiteri y'uburezi bashyingira muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu. natangiriye muri perefegitura yitwaga Kibungo mu burasirazuba. ngenda mfite urwego rw'umukozi mukuru wa perefegitura, mu gifaransa bamwitaga fonctionnaire principal.
nahamaze imyaka 2 ubwo hari muri 70. Yego. Ubwo rero mu mpera za 71 bampindurira muri prefecture ya Byumba kubera yuko hari umusaza wari fonctionnaire principal Byumba kandi waba ari mu Gisaka. Yego. Akaba yarasabye ati munyegerezi wacu ko hari Kibungo, akaba ari fonctionnaire principal. Yego. Mwaretse nkajya akaza hano. Umusaza ni yitwaga Rukamba Jean Baptiste, ni se wa Musenyeri, cyo wa Musenyeri wa Rukamba n'ubundi. None rero njya ku musimbura Byumba, nabasimbura Kibungo hafi iwabo. Nageze Byumba rero mu mpera za 1971. Noneho bigeze muri ubwo Byumba. Yego. Bigeze mu kwezi kwa 3 72. Nibwo nabaye supre. Yego. Hagana he? Ibyumba. Ubwo nari Byumba nka fonctionnaire principal. Yego. Ngirwa sous-préfet mu ndahakora mu mpera za 72. Nirirwa kuba sous-préfet wa prefecture ya Ruhengeri. Tutaragera kure, icyo gihe ubushobozi bw'igihugu bwari bukiri buke, hagendaga n'amaguru nk'aba fonctionnaire principal cyangwa mwagenewe nk'amagare, ndumva ariyo nibura mwari guhawe. kuva iwawe ujya mu rugo. Yego. Wagendaga n'amaguru ujya ku kazi. Yego. ariko uva ku kazi ujya gukora mu makomine no mu masegiteri, habaga hari imodoka leta yashyize kuri prefecture, akaba ari ugenda. Yego. Imodoka za leta zamuze. Dukomeze noneho mu mpera za 72 rero njya kuba sous-préfet wa prefecture ya Ruhengeri. Yego. Ari nabwo nageze ngeramo mu gihe kiri hongeye abahutu bongeye kwigabiza abatutsi, babasenyera babatwikira, ari nabwo babirukanaga mu mashuri. Harimo bamwe baba bashaka kumbaza rero yanjye icyo gihe, ariko ubwo reka dukomeze. Ntariyo mu gihe w'uyu munsi, ntabwo ariho aricyo cyatuzinduye. Noneho Habyarimana wari minisitiri w'ingabo, akuraho Kayibanda agafata ubutegetsi ku itariki ya 5 z'ukwa karindwi 1973. Ubwo iyo kudeta yansanze mu Ruhengeri. Yego. Ubutegetsi bw'abasivili bavuga ko babusheshe. Yego. Nuko basheshe inzego guverinoma, inzego amategeko, inzego z'ubucamanza byose. Ubwo rero harimo ibibazo byo kwibaza niba uraguma mu kazi cyangwa uri cyangwa se byari bishoboka uri busubizwemo. hari nibazaga niba nabo bataragufunga. Yego. Nabyo byabaga birimo. Cyo kora hashize amezi 2 bavuga ko basubijeho ubutegetsi bw'abasivili, bashyira guverinoma, basubizaho ubutegetsi bw'abasivili muri za prefecture. Ariko ubwo icyo gihe by'umwaka 2 prefecture zari ziyobowe n'abakuru ba gisirikare. Abandi muri by'umwaka 2 rero ubwo bari bamaze gushyira guverinoma,
banasubizaho ubutegetsi bwa gisivili. Noneho ku bw'amahirwe ye kumva numva kuko bagiye bamwe bavaho bake bagasubiraho. Muri bake basubiyeho rero ndi muri bake basubiyeho. Iki gihe noneho ariko bafata icyemezo cyo kumvana muri perefegitura Ruhengeri banjyana kuba superefe wa perefegitura ya Gisenyi. Yego. Ko namaze amezi 3 gusa. 6. Yego. Kuko mu mpera za 73 nabonye message yemeza kuba superefe wa perefegitura ya Gitarama. Ushinzwe ubutegetsi n'amategeko. Igihugu rakizengurutse. Ubwo rero narahabaye. Yego. Ubwo nabaye kuva mu mpera za 73 74 ndi Gitarama, nigeze mu kwezi kwa 11 74 babashyizeho za superefegitura za mbere mu rwego rwo kwegereza abaturage ubutegetsi cyangwa ubuyobozi. Bashyiraho superefegitura enye, Kabaya muri Gisenyi, yego, Bugesera muri Kigali, Kigali ngari, yego, Kigali ngari sere akaba yari tarabaho yari Kigali yose, yego, Kigali ngari yaje mu mashyaka, yaje bamaze gushyiraho prefe w'umujyi, icyo gihe na prefe w'umujyi wari uri, noneho na Rwamagana muri Kibungo na Gatsibo muri Byumba. Ubwo rero njye nabaye muri abo basuprefe 4 bashinzwe za superefegitura, banyohereza muri superefegitura ya Gatsibo. Yaje kwitwa nyuma Ngarama. Ubwo bongeye bagusubiza Ibyumba. Bongeye kusubiza Ibyumba muri superefegitura. Aho nakoze n'imyaka 6. Hari ibikorwa byinshi n'ubu biriho hariya Ingarama. Nujye Gitarama bazabikubwira. Wera nzajyayo duteganya no kuhakorera umuhuro. Noneho hagati mu mwaka wa 80 bongera kunsubiza muri perefegitura ya Gisenyi, ariko noneho muri superefegitura ya Kabaya. Yego. Yari ifite Ubushiri n'Kingogo. Ubushiri na Kingogo. Nakora hafi imyaka 3 n'igice mu mpera za 83 bangarura muri Gitarama, ariko noneho muri superefegitura ya Rwizi baje kwitanya Bikenke. Yego. Njyayo. Ubwo rero muri icyo gihe nibwo mu Rwanda barimo gutanga kandidatire zo kuba abadepite. Tutarakomeza ngo tujye mu gice cy'inteko ishinga amategeko mu badepite, muri zo superefegitura wagiye uyobora, zimwe muri zo zizwiho ko ari ahantu habaga abantu batashobotse cyangwa abanyamahanga. By'umwihariko superefegitura ya Kabaya yari ifite Ubushiru, munsi abantu yavuze Abashiru bavuga ati ni barwanyi, ndetse n'Ikingogo nawe nuko. Wabashoboye ute n'amahane yabo? Mu by'ukuri muri nkubwiye, yego, ubworoherane ni intwaro ikomeye, yego, itsinda uwo ari we wese n'umunyamahane. Ubworoherane buramuganza. Ni ukuri. Icya kabiri, kubaha, ukamenya kubaha abaturage.
bakabona ubaha agaciro, bakabona ubakunda, urabayobora. Imico myiza igufasha kuyobora abagome, ariko iyo mico uramutse utitwaye neza bigahura n'uko ugiye kuyobora abagome, murahura banakukubita rwose. nese Rupiyasi w'umudage wamutsinze mu Ruhengeri gahunga kabarashi, nuko atashoboye kumenya gucisha make ngo abayoboze ibitekerezo bigiye mu bworoherane. yabujije guhangana nawe umuhaye umwanya, ariko yabona woroheje akomeza kukwigaho kandi ukamuha agaciro, ntabwo abona aho guturuka. nuko rero nayoboye haba mu Ruhengeri iwacu, haba ku Kabaya, Ubushiru ndetse n'Nyakabanda. ntugire ngo neza ahatangiriye revolution ya 59 niho horoshye. Ibi byose rero Imana yaramfashije, nzi kubaha umuturage, nkamuha agaciro, nkamukunda. rero abandi bo hanze bakeka ngo nubaha abayobozi gusa, mbanza kubaha abaturage. kandi ubuyobozi nabwo bukuru, ubwubashye gusa ugasuzugura abaturage ntabwo mukorana, ntibishoboka. kuko ubuyobozi buba bwifuza ko wabubera ambasaderi mwiza mu baturage. ngira ngo uyu munsi watanze n'umurage mu majyaruguru, kuko iyo hagiyeho guverineri mushya abantu bose baravuga ati afite akazi gakomeye, kubera yuko wahabaye ukajya mu baturage ibibazo byabo ukabikemura. niba ari ahacitse inkwanga ukajyayo n'igitiyo nawe ukabyana nabo. ati ndibuka ubwo hajyagaho uyu guverineri uriho uriya mu mama, baravuga ati se uyu mubyeyi azashobora nawe gukora nk'uko Rucagu yakoraga, nk'uko Gatabazi yakoze, akagaragara yikoreye ingeri y'igiti, bakagaragara bari gutiyura, bakagaragara bagira gute. ariko icyiza ni uko nawe agenda abyubahiriza kugeza n'uyu munsi, nta kintu aravugwaho kibi. kuri ibyo iyo mvugo ni imvugo nyine nayo igomba kugenda ivaho. yego, ni imvugo yo kuvuga ngo uriya mubyeyi ni nk'aho bavuze umugore. no, twageze mu buringanire. yego, umugore arayobora n'umugabo akayobora. yego, ibyo ariko abaturage bazajya bagenda babimenya buhoro buhoro. dukomeze rero. mugeze muri cya gihe bari batangiye kwamamaza abadepite, mu mpera za 1983. ariko ngiye kwiyamamaza ngo ntabishakaga, nakundaga gukomeza kuba supurefe. ariko byagenze gute kugira ujye mu bakandida? kugira ngo nararakaye gatoya. hari minisitiri wanyoboraga, yego, amvana ni nayo nkuye Ngarama, nkuye Gatsibo. nari naravuze ibintu byinshi Gatsibo uzajya uzabibona. yego, ariko hari zimwe nari ndimo kubaka nayo iyo leta nyine. ankuyeyo ndamubwira nti nyakubahwa minisitiri mwambabariye iyi nzu nkabanza nkarangiza iyi nzu. arambwira ngo uzagusimbura azayirangiza. mpava nayirangije ngo nyitahe, kandi kutaha igikorwa ni ishema. nagenda ngeze ku Kabaya mpatangira ikizu kinini cyane, ugiye wakibona cyane. iriya nzu ya centre culturelle, yego, hirya no hino mu mafaranga nari nyine muri ambasade y'Abanyamerika. ndayubaka
ntangiye gutera amarangi minisitiri arampindura. Yego. Enye yambwiye ngo kwa minisitiri wambabariye ko ndi gutera amarangi ko bitaratinda. Ariko nibura mwazashimira abaturage ko bafashije gukora kiriya gikorwa. Ngo izarangizwa n'uzagusimbura. Ubwo rero icyo gihe nagize akantu. Ndavuga ni ntawe uburanye na shebuja. Yego. Reka ncishe makeya ndebe ukuntu nazamukorera. Nazamubise. Yego. Ngiye kugira Imana numva bamamaje bari kwamamariza ubudepite. Njya kwiyamamaza ntyo. Yego. Nsaba Imana ndimfashe nzatorwe ntandukane na databuja, ntandukane na minisitiri, nta mahane. Yego. Icyo gihe minisitiri yari nde? Yasinda. Yego. Bene wabo batabyumva cyangwa nawe akabyumva. Yego. Akagira ngo ngire inzira. Ntanzikanye. Yego. Noneho Imana nasenze, Imana nasabye koko ngira Imana bagera Ruhengeri barantora. Yego. Mu Ruhengeri batoraga abadepite 8. Bantora ndi wa 5. Administration ubutegetsi bwa prefecture na za sous-prefecture mbisezeho mbamigiriye mu nteko ishinga amategeko. Mu nteko ishinga amategeko manda ya mbere ndayirangiza muri 88. Turongera turiyamamaza. Yego. Abaturage barongera barantora. Ariko bantora bikaze. Ntabwo turabivuga. Habaye umufuzo w'abaturage. Ariko abategetsi nibo bashaka rwose. Mundatorwa. Ngaruka nsubira mu nteko ishinga amategeko. Hari muri 89 ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa mbere ubwo twarahiye, ubwo narahiriye manda ya kabiri. Noneho urabibuka neza, noneho ku itariki ya mbere z'ukwa 9 na z'ukwa 10 mu 1990. Yego. Nibwo hatangiye urugamba rwo kubohora igihugu. Ubwo rero nakomerejemo amashyaka menshi azamo. Yego. Aranambinganya ariko ndarwana ndanatsinda. Yandwaniriza gita kuko gato ndakavuga. Yego. Hari abifuzaga ko basanga muri Parmehutu. Modeli Parmehutu yaje no kuba power. Yego. Ivanze n'andi mashyaka yose. Nanze rero bahera ubwo barangwana. Yego. Bikomeye. Ariko narabanesheje. Nawe ntiwiswe icyitso? Niswe cyo. Niswe cyo. Hari n'inyandiko yabyo wanditse ndayifite. Yego. Uko n'ubu banyise bavuga ngo ndi Rucagu mwene wabo wa Gahindiro akaba umwuzukuru wa Mibambwe. Ngo agiye kugarura ingoma y'Abanyiginya mu Ruhengeri. Yego. Noneho yenyine. Yego. Ubwo rero twarakomeje kugeza 94 ubwo jenoside yakorewe Abatutsi yatangiye. Mbonye intambara urugamba rukomeye, ndahunga mva muri Kigali ngenda buhoro buhoro aho nkagera aho intambara itari, nkayicara ngira ngo wenda ingabo zari z'u Rwanda wenda zizatsinda dusubireyo. Yego. Ahubwo bakatubwira ati inkotanyi zigiye kubafata. Naha barahafashe. Ngenda niyo buhoro. Wagendaga n'iki ko inzira zitari nyabagendwa? Wagendaga n'imodoka? Wagendaga n'imodoka. Aho intambara. Yego. Itari yakageze wagendaga n'imodoka. Ariko wowe bisikana n'intera hamwe n'abicanyi.
ntibakubazaga impamvu wowe utari kwica? Icyo kibazo cyo ntibakimbajije, ahubwo bambazaga igituma nturanye n'abanzi b'igihugu. Kuki mwumvisha abanzi b'igihugu? Yego. Ubwo rero nkaburana nabo, ubwo ntabwo turabijya mu kanya. Yego. Ariko amaherezo abantu banjye bakabama bose, kugeza ubu bose abona nahungishije bari n'abatariho bishwe n'urupfu rusanzwe. Ubwo rero nanyuze mu majyepfo, ndongera ndakatangana mu burengerazuba, Zakabaya gutyo, Zakabaya, irasira mu Kamira, zira Gisenyi. Bavuga ingabo za Exfar zibwira abaturage ziti n'ubu tugiye gufatwa, mwese nimuhungire muri Kongo. Ubwo nawe ngeze ku Gisenyi. Yego. Ubwo rero nibwo nafashe inzira, navuze nti tugiye guhungira muri Kongo, kandi igiye guhungana nabo tutavuze rumwe, bashobora kuzanyicirayo. Ikindi guhunga uvuga ubu yakozwe jenoside, uhunga ni icyaha kimeze gitya, aho wajya hose bagufata. Yego. Ibyo mu mateka make nari narize, nari mbizi. Ntabwo ushobora guhunga warakoze jenoside cyangwa wayikwitira ngo uzadukize. Ndavuga rero niba ari abantu ntituza guhungana, ejo batanyicirayo kuko tutavuze rumwe. Icya kabiri ni impungana nabo, nzaba niyemeje ko nanjye n'umujenoside nanjye nzafatwa. Ndagaruka njya mu cyo bitaga icyo gihe zone turquoise, itararangwagamo imirwano. Yego. Kibuye, Gikongoro na Cyangugu. Ubwo rero nakomeje ngenda rumaze ko naricumbitse ahitwa mu Rutsiro, mamare ibyumweru 2. Bati Inkotanyi nawe zirahafasha. Ubwo ndahava njya Karongi, ariko ntuza yego manuka epfo rero ahitwa mu Kirambo, za Nyamasheke, niko kugira cyangwa ubwo ho nahamaze hafi nk'amezi 2. Ariko noneho leta y'u Rwanda, leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iza kuvuga iti ariko twatsindiwe u Rwanda rwose, perefegitura 3 kuki tutazihabwa? Amahanga arabisuzuma asanga perefegitura 3 leta y'u Rwanda igomba kuzibona. Yego. Abafaransa barimo rero bahabwa igihe cyo kuba bavuyemo. Icyo gihe banakuye n'abaturage benshi ngo nimuze mutaza Inkotanyi zizabica, nimuzagira ngo twababwiye. Njye nguma kuko nyine kuri za mpamvu ebyiri. Yego. Kwanga guhungana nabo no kwanga kwiyambika icyaha cya jenoside. Ubwo rero aho ngaho niho navuye. Leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yari byose ntabwo yagombaga guhita inzira ako kanya. Yamfashe gato, ndafungwa gato, hanyuma nkorwaho iperereza muri 1995 mu kwezi kwa 3 ndafungura. Ubwo rero mbaho ngaho bigeze mu kwezi kwa 4 1997 nibwo nabaye perefe wa perefegitura ya Ruhengeri. Tutaragera aho ngaho hari inkuru yakwirakwiye nyihuza n'amateka duhaye, mbona ko bishobora kuba wenda ari inkuru mpimbano.
hari abavuze ko ngo perezida wa repubulika Paul Kagame ngo yahungiye iwawe ngo gihe kizimana. ubwo nyine niho bibaho byaba byarabereye, kuko mu majyaruguru ntiwigeze uhaba mu gihe cy'urugamba. Mu majyaruguru mu gihe cy'urugamba nabayeyo kugeza ku gitero bisi ya 8 z'ukwa kabiri 1993. Yego, nibwo FPR Inkotanyi yafashe igihugu kugeza hari Rulindo. Kubera ko nari nyuma rero nibwo nahunze, nibwo navuye mu majyaruguru nza muri Kigali. ubwo haba ari muri icyo gihe bavuga bati wenda yakoreraga politiki wawe, akaba niyo mpamvu usanga bavuga bati nk'icyo kintu cy'uko wafunzwe. Yego, ntabwo bakizi. Ndakeka hawe n'ubwa mbere ukivuze mu itangazamakuru. Reka narakivuze itangazamakuru, ahubwo baba bashaka kumva ibyawe. ahubwo rero mubwiye ko nafunzwe rimwe. Nyamara ubundi mu by'ukuri nafunzwe 6. Nafunzwe 6. Inshuro ya mbere nakubwira, ya mbere iyo leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ishaka kugira ngo imenye uwo muntu uwo ari we. Ariko ku nshuro ya kabiri, iya gatatu, iya kane, iya gatanu n'iya gatandatu nafungishwaga na bene wacu, abo twahanganye mu mashyaka. Yego, bambona bagatunga agatoki bati shefu w'interahamwe yaje. yego, abasirikare bakamfata cyangwa abajandarume. Yego, bamara iminsi bagakurikirana, ndetse ahubwo bamfatishaga bavuga bati avuye muri Kongo. noneho rero inzego zibishinzwe zamfata, mazisobanura ko muri Kongo ntagiye, mazisobanura ko ari nazo zamfunguye, maziha n'ibimenyetso by'uko zamfunguye zikamfungura. nagira ngo ndatambutse gato nanone nkongera ngafatishwa. Ari bene wacu, aba bene wacu abo ngabo barimo na n'ubu kivuga ko nzi guhakiriza abo kugera ku nshuro ya 6. Ku nshuro ya 6 rero nibwo leta yafashe icyemezo cyo kumenya igipapuro nzajya ngenda. cyo kuramaze kukimpa ntawongeye kumfata. Byabaye ngombwa ko baguha igipapuro uzajya ugenda. kuko urumva aho nageraga ndi mushya. Yego, watunga agatoki batari ko birashoboka. bakumva neza bakumva barize. bati ashobora kuba aje aceneye. ntabwo bumvaga ukuntu ndi mu Rwanda ko ntahunze hanze. igitumye banegaga buri gihe bavuga bati avuye muri Kongo aje aceneye, azanye amatwara mabi. Abantu ntibumve ko ibintu biharanirwa. Gufungwa inshuro 6 ukomeye ku kuri kwawe, utavuze ngo reka ntunge, ni ikintu gikomeye. Icyo kora rero izo nshuro 6 nagira ngo mbabwire ko zamaraga kandi rimwe nk'icyumweru kimwe, ubundi ibyumweru 2, ubundi ukwezi, ariko ntabwo byatindaga cyane. Ariko byose ni ugufungwa, kandi nta gufungwa koroshye kubaho. noneho rero nyuma nibwo en fait ahari bagira ngo ndaho gusa ntarakorewe iperereza, ntarashunguye bandebe ubundi. leta y'ubumwe bw'abanyarwanda kuko ntarashunguye koko ni jenoside yakorewe Abatutsi. igihe bari hazanga ugapfa kwinjizwamo gusa, ababivuga nuko ubaza batayizi. Yego, ntabwo ushobora kukurebera igukekaho ko waragize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi. ubwo rero kuza noneho ngo kwa perezida wa repubulika ngo yacumbikaga iwanjye, nanjye narabyumvise. ni nko gushaka impamvu ngo ariko
Rucagu agiye muri buriya buyobozi bumwizeye bute? Yego. Iki cyizere agikuye he? Noneho rero umwubatsi w'ikinyoma ati neza sawe icyo cyizere gituruka ati burya yakwa perezida Kagame yakiyobora urugamba yaje agacumbika naho ariko se urumva iyo biba byarabaye ntabwo kuriya gufatwa kwa mbere ntabwo kuba kwarabayeho. Yego. Bari kuba banzi neza ntabwo bari gufungwa na rimwe ahubwo ntabwo bari gufungwa na rimwe. Nuko rero abubatsi b'ikinyoma ntibumva icyo cyizere. Muri ibyo rero babiretseho ibyo basa n'ababivuyeho noneho bari kuvuga ngo azi gucinya inkoro yego ngo azi guhakirizwa kandi n'umunyandani nibavuga rero uzi abanyandanini ko bigenda. Yego. Abanyandanini leta irabakacira ntabwo barebera izuba ngo cyari ingoma nyinshi ababwira niba iyo ndi ingoma nyinshi ziba zaranguye amenyo zisigara afite ibihaha kandi abagerageje kurya ingoma leta zabakuye amenyo kandi kuva icyo gihe cyose nakoze hari abo twakoranaga bakiba niko kurya ingoma bagafatwa bagafungwa bakirukana abandi bakarya gusa niko kurya ingoma bagafatwa bagafungwa bakabirukana abandi bagahohotera abaturage bagafatwa bagafungwa bakirukana. waba umunyandani ukarya ingoma se ukamara imyaka maze ntabwo bishoboka byo byanga bikunda ibyo gucinya inkoro wacinya inkoro kuva muri 59 ukageza muri 2021 ahubwo yaba yarapfuye ukuboko kwawe kwaravuyeho yaba yarashingutse kandi ntabwo ubuyobozi bwose ntabwo bwakwemera ko bagucinya inkoro aho wacinya inkoro bakakucinya rwose agucinya cyane ko abayobozi bose ubuyobozi niba abantu batabizi ubuyobozi narabibabwiye ariko ntibabyumva ariko nzakomeza mbivuge kuko ari byo bizafasha abazabyumva bakabiha agaciro. Ubuyobozi bwose mbere na mbere bugukundira ko bubaha abaturage ukabaha agaciro ukabana nabo neza ugatuma abaturage bakunda ya leta yakohereje. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ubuyobozi bwose bugukundira ko inshingano baguhaye uzirangiza neza ukagaragaza umusaruro kuko buri mwaka batanga amanota ntabwo baguha amanota meza warakoze nabi kandi baguhaye amanota mabi urirukana. Icya gatatu kinabanira nanone kwirinda umuco mubi umururumba ubusambo indani ukajya kwiba ibyo leta iguhaye ngo bigeze ku baturage ukabishyira mu mufuka ukajya mu baturage ukabaka ruswa. Leta ntikurengera izuba rwose. niba ushaka itware neza baho ku bushobozi bwawe wishaka gukira hutihuti kuko gukira hutihuti bituma ujya kwiba. Icya kane, kunda igihugu cyawe wirinde kukigambanira kandi wubahe abayobozi
bacu, wubahe abayobozi bacu. Ndakubwiza ukuri, ushobora gukunda abaturage, ugatanga umusaruro, ukirinda umururumba, usangwa n'inda nini, ntukunda igihugu cyawe, bya bindi byose wakoze bibaye ubusa, bimfabusa. Nubanye abategetsi b'igihugu, bya bindi ukabasuzugura, bya bindi byose biba ubusa. Ira na Bibiliya irabivuga ko tugomba kubaha abayobozi kuko ubuyobozi bushyirwaho n'Imana. Rero abantu batwumva, uw'Imana azahaye azumva izi ngingo muhaye. Uwo shitani irimo guhamagara azabisuzugura. Yego. Abo ntibagira amahoro. Umuntu uhungabanya umutekano w'igihugu kandi asuzugura igihugu, yego, uwo ni igikenya, arakenyuka bwa. Sinzi niba mu Kinyarwanda muzi umuntu bita igikenya. Ni cya kindi kitagira icyo gitinya, agahangara igihugu, agahangara n'abayobozi b'igihugu. Igihararumu. Abo muri isazira. Yego. Ngira ngo turumvise kandi ndagushimira cyane ko ugenda ushyiramo impanuro ku buryo uwumva ikiganiro araryoherwa n'amateka, ariko nanone araryoherwa n'impanuro agenda ahabwa.